Hey guys, nizere ko meze neza, nanje meze neza ndashima. Umunsi tugiye kudiverting a little bit, tuganire hejuru yo gukunda igihugu no gukorera igihugu nk'abasore. Disclaimer ya mbere, njyewe ntago ndi umupolitishe. I don't even like politics, mu bintu nanga bibaho na politics. Ariko buriya politics nta hantu zicikira. But njyewe nkunda ibintu byubaka abantu kandi nkunda n'igihugu cyacu. Ariko turabisanyisha n'ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe kuko twese turabakristo, and then turebe iyo context, ni gute abasore tugomba gukunda igihugu, ni gute tugomba kugikorera. Dusomye muri Hoseya 4:6 haravuga ngo ubwoko bwanje buzarimbuka kubera kutamenya. Ibibazo nibaza kuri iryo jambo, icambere ni gute kutamenya birimbura umuntu. Urimbuka habaye iki muri iki kinyejana? Muri Bibiliya context yari historical kuba Jews, ariko no muri iki gihe ni gute umuntu arimbuka kubera kutamenya. Ibyo turi buganire, and then turagana kuri point 3 zibanda ku ibaruwa nanditse ubushize, sinzi nimba abantu bayirebye bayisomye, ariko ni igisubizo noneho kizana solution ndetse na challenges kugira ngo abasore cyane cyane ndetse n'abantu bakuru babashe gusobanukirwa, babashe kugira ama ideas yo gutangira kwigisha abasore ndetse n'abasore ubwabo bagatangira gukunda igihugu n'ikindi cyiza gikomeye gukorera igihugu cyabo. Kera nkiri mutoya numvaga bavuga ngo hari ubuhanuzi bwabayeho yuko ngo tuzahabwa igihugu. Uko ngenda nkura nkagenda nibaza, ese icyo gihugu ni iki? Igihugu gishasha kizaremwa aho iyo bavuga igihugu bashaka gusobanura iki? Nkoze ubushakashatsi nza gusanga ijambo igihugu risobanura ukuntu kwinshi, rifite ubusobanuro depending na context umuntu yarivuzemo. Reka nze mbahereze nk'ingero, namwe ahubwo birata bibatera kwibaza, ese bashakaga gusigura iki? Nimba ari byo koko bashakaga gusigura iki? Iyo we n'umuntu akakubwira ngo iki gihugu ni cyiza, ngo mufite igihugu cama, hari igihe abikoresha ashaka kuvuga ati wenda yagusuye nk'inzu yawe, akavuga ngo inzu ngo ni igihugu, akarikoresha iryo jambo akubwira yuko iyo nzu ari nini. Siko? Aho iribwo n'ubusobanuro bwa mbere. Ubusobanuro bwa kabiri, hari igihe umuntu ashaka gukoresha ijambo ashaka kubwira ahantu specific, ngo mufite igihugu gisa neza, akaranga nyine ahantu wenda bitewe na features zihari, ibiti, ukuntu hari design yaho, akavuga ngo iki gihugu ni icambere, ashaka kukubwira nyine specific y'ahantu uri. Irindi jambo rya gatatu atari ryo tumenyereye ni ijambo igihugu risobanura igihugu abantu batuyemo. So rero ngarutse kuri ubwo buhanuzi nkibaza, se ni iki bashakaga gusigura igihe bavuga ngo Imana itanze igihugu? Bashaka gusigura yuko iduhaye agace, bashaka gusigura yuko iduhaye igihugu bwacu, cyangwa bashaka gusigura iki muri rusange? Bintera gutekereza no gushaka kumenya niki twakora kugira ngo dusobanukirwe icyo bavugaga ndetse dushire mu bikorwa ibyo bavuze, dutangire dutere ya ntambwe. Niyo mpamvu nasomye iriya jambo rikavuga ngo abantu banje baririmbutse kubera kutamenya, bikataba ingaro bikavuga ati kubera ko nta muntu wasobanuye igihugu bavugaga icari cyo. Maybe biri very too much kubwira abantu yuko babayinjije kubaza cyangwa gusobanuza, ariko none ndashaka nk'urubyiruko tubyibarize hamwe ndetse tunisubize icyo twakora. Jewe ndatanga suggestions y'ibyo twakora, ibyo nakoze ubushakashatsi numva twakora kugira ngo icyo gihugu kizaboneke. Gishobora kuba ari agace, gishobora kuba ari igihugu bwacu, ariko uko cyaba kimeze kose tugomba kugira uruhare nk'abantu bakunda igihugu kugira ngo tubashe kugera kuri bwa buhanuzi. Ndizera yuko Imana itazamanuka mu ijuru ngo ize ngo iturwanire igihugu, ahubwo twebwe tugomba kugira uruhare kugira ngo tubashe gutera iyo ntambwe. Maybe the topic is very controversial, ariko it's an opinion, it's a suggestion yo kugira ngo abasore tangire dufunguke mu bitekerezo, dutekereze icyo twakora, tugire
ibitekerezo biri impactful, biri very open, bitangira no kuba more practical, kugira ibikorwa kuko twahora mu magambo cyangwa twakumva ibintu tukabisiga aho ngaho. Nkanje numvishije ubwo buhanuzi ntibwashirira aho ngaho, nkomeza kugenda mukurikirana, mbutekerezaho, mbukora research, noneho ngera kuri conclusion nagezeho ariyo ngiye kubasharingaho. Ikintu cya mbere nasanze twakora nk'abasore nuko tugomba kubuildinga influence mu bihugu twagiyemo, tukabuildinga influence iri very political, kuko ntabwo byashoboka yuko twubaka influence mu gihugu kitwanga, mu gihugu kidaharanira inyungu zacu. Ahubwo tugomba kubuildinga influence aho twagiye kugira ngo bazadufashe tubashe kugaruka dufate aho tuzatura. Icyo ni icya mbere. Maybe wabaza ngo se twabikora gute? Iyo urebye histoire y'ibihugu byinshi byo muri Afurika, habayeho movement ya Pan-Africanism, aho ibihugu bizagenda bifasha ibindi kugira ngo bibashe kubona ubwigenge bwabyo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ndabizi ko dukunda gusoma Abayisiraheli, story zabo, Aba-Jews muri Bible, ibitabo byanditswe na Mose, nabo bigeze kugira movement, na n'ubu biracyahari ntabwo irashira, ya Zion. Iyo movement niyo yabahesheje igihugu ubu ngubu bita Israel, abantu basigaye baje kuvizitinga bakunda. Iyo movement niyo yakibahesheje. So bakoze initiative yo kubuildinga influence mu bihugu bagiye baturamo, especially ibihugu byari bifite influence ku isi nka Amerika, nka England, biriya bihugu byose bigiye bikomera, bagiye babuildinga influence muri politics zabo. Muri return batangira kwiturwa ya influence bahesha igihugu cyabo. Natwe niyo nzira kugira ngo tuzahabwe igihugu. However, abagihanuye bavugaga yaba ari agace yaba ari igihugu bwacyo, nuko tugomba kubuildinga influence mu bihugu twagezemo. Ikibazo rero kihaba nuko abana bacu badasobanurirwa iyo context yuko kugira ngo igihugu cyacu kizagaruke nuko tubanza kubuildinga influence mu bihugu bifite influence mu bihugu tuvamo. Kambahereza nk'urugero, turabizi yuko Amerika na biriya bihugu byo muri West bifite influence muri Afurika, mu bihugu byinshi bya Afurika. Rero kugira ngo twebwe nk'abantu bari minority tubashe kugira ijambo, nuko tubanza kugira inshuti, tubanza kugira influence muri institution zigiye zikomeye ku isi zizadufasha kugira ngo ya ntego dufite nimba ihari ibashe kugerwaho. Iyo ni point ya mbere, kubuildinga influence muri politics mu bihugu bikomeye twajemo. Abagiye muri England bige law, bige amasomo yose abahesha gukora muri government, nibagera ntibibagirwe aho bavuye, ntibibagirwe movement hari. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nuko abantu muri rusange, community, dutangira kugura ubutaka muri Congo. Hari ijambo muri Bibiliya rivuga ngo ubutunzi bw'umuntu aho buri niho n'umutima wuri. Impamvu ubona abantu bahahara batanga ifaranga kugira bafashe bene wabo nuko ubutunzi bwabo ari abantu. Iyo twari dufite ubutunzi bw'ubutaka, tubukunze, tubufite, tubushaka kubuharanira, twarabwishyuye amaraso n'amafaranga yacu, ndakurahiye yuko nabwo twabucunga nk'uko ducunga abantu bacu. I know maybe iryo jambo nkoresheje ntago ashobora kutumvikana neza, but context nirimo ndabivugamo nuko tugomba gutangira kugira initiative yo kuinvesting iwacu, tukagura ubutaka bw'aho twari dutuye. Nimba ari kiriya gice Imana yaduhaye tukakigura cyose kikaba kiri registered, bamwe bakagura acres acres menshi, noneho tugatangira kudefendinga muri bya bihugu twagiyemo. Hamwe twabuildinze influence, tukavuga ati ubutaka ni ubwacu, we have proof of evidence yuko buno butaka ari ubwacu. Naho biriya bindi tukora biri impactful, yes, ariko biri very limited. So ubutaka buri must. Hari ibice byinshi biri muri Bibiliya, maybe ntabwo nabisharinga kubera umwanya,
bigenda bitwereka yuko Imana yabwiraga Abisiraheli ngo muzagure ubutaka, ngo kandi ngo umwe ngo nananirwe kubwishura, ngo undi mugenzi we azamufashe kugira ngo muritaininge ya land. So njyewe ikintu rero kimbabaza, kinatuma nkunda kubona yuko ibyo tuvuga ku munwa bitugora kubikora, nuko twisanisha na story y'Abayahudi Mose yanditse, ariko ntitwisanishe na today's perspective, uko ibintu birimo biragenda, uko Abayahudi babayeho, uko Abayahudi barimo barakora, uburyo babayeho historic, ukuntu mu bantu bagiye babaho nabi, biyicwa, batotezwa n'Abayahudi, ariko kubera yuko bazi abo baribo n'icyo bagomba gukora, bagomye ku buildinga influence, bakomeje kubaho batunganiwe kugeza n'uyu munsi ndetse n'ibihe bizaza. Natwe rero tugomba gutangira kubigiraho, ntitubigireho gusa biriya bya Bibiliya gusa, ahubwo tubigireho no mu buzima busanzwe. Ni point ya kabiri. So point ya mbere ni ukubuildinga influence mu bihugu twagiyemo politically, kugira ngo biduhereshe umuryango aho dukomanga kugira ngo duhabwe imbaraga, dufashwe n'abandi, nka biriya bya Pan-Africanism, ubwo ibihugu byafashaga ibindi. Icya kabiri, tukagura ubutaka bwinshi pe, aho tuzabigura itsoke, nubwo twabigura muri Amerika, nkunda kubona nk'ama neighborhood menshi, ugasanga neighborhood imwe irimo community runaka, nk'abo nzi ni Abahinde, usanga bagura community ka mibi yabo, bakagira community kandi igakura ikaba nini. Abandi ni Abasomali nabo bakunda kubikora, ariko twebwe tugeze buri muntu wese abashaka ngo akora kiwe, undi akora kiwe, undi akora kiwe, noneho bikavamo ikintu cyuko igihe Imana izaduhereza aho tuzaba, urugero, kugira ngo tuzahabe tuhashobore, bizatugora pe. Kubera iki? Kubera yuko aho Imana yadushize kugira ngo twige, tuhavoma ubumenyi, ntitwabashe kubuselikira muri community yacu, ahubwo twabashije kumva yuko tuba selfish, tukaba independent, tugakora ibintu byacu, ntidukora ibintu bizana inyungu ku bantu muri rusange. Yes, dufite amaporogaramu menshi, dufite ama events menshi agenda duhuza, ariko on a country level, on a national level, ni ibintu bigenda bitunanira, ugasanga abantu barimo barapenetratinga bashaka gukora ibyabo, bashaka inyungu zabo. So I think ko icyo kintu tugomba kwivugurura mu myumvire ndetse n'imikorere, tugatangira gukorera hamwe. Nimba umuntu ashinze business, go there, support, buy the stuff, kuko nidusubira iwacu agashinga business bizakorera ko you already have that connection n'uwo muntu, you already have connections zo gukorana. Ari nabyo bituzana kuri point ya nyuma ya social, y'ukuntu abantu babana, y'ukuntu abantu bakorana. Tugomba kugira ubuyobozi, tugomba kubaka leadership ifite hierarchy. Sinzi nimba ari amateka atuma abantu bigorana kubaha mugenzi wawe, kumva ko mugenzi wawe yakuyobora, but numva ari challenge nini tugomba guhindura muri ibihugu turimo, bikazatworohera kubi implementinga mu gihugu cyangwa agace tuzaba twahawe. Abantu bakubahana, nimba umuntu ari mukuru kuri wowe cyangwa nimba umuntu ari umuyobozi wawe, ukamwubahira icyo ngicyo, ibyo akubwiye ukabikora, kandi abantu nyine bakabana mu mahoro. Ntumve yuko nimba umuntu akubwiye ikintu ukatangira kuanalyzinga ngo ese yambwiye nkande, tumwumvira nkande. Iyo ni reflection yerekana yuko abantu bataratera imbere mu bitekerezo, abantu bataratangira kumva icyo bashaka mu buzima. Ngana ku musozo, twaganira ibintu byinshi, ariko icyo numva nakuramo nuko nuko dufite ibice bitatu tugomba kwibandaho. Igice cya mbere, tugomba kubuildinga influence iri very political mu bihugu bigiye bikomeye, bifite imbaraga n'ubushobozi bwo kuzadufasha kugarura igihugu. Icyo ni cya mbere. Cya kabiri, tugomba kugura ubutaka bwinshi pe, hanyuma tugatangira kubudefendinga. The way we defend abantu aho bari, kubakurayo, kubagaburira, kubarinda, that's the same way we should defend ubutaka. Kandi ubutaka ntiwabudefendinga ku bantu bakwanga,
ahubwo ubu defendinga ukoresheje abantu bafite imbaraga, bafite influence muri icyo gihugu. Abari mu gihugu ba building influence baje muri government, bamenyane n'abantu barimo, batangire bakoreshe iyo influence. Abari mu bihugu twagiyemo, Europe, USA, hehe hose hariya influence, abana bacu bagende bige ibintu bya law, bagende bige ibintu bya economy, bagende bige ibintu bigiye bitandukanye, ariko ibyo bintu byose batangire ba building influence yo kugira ngo tuzagaruke iwacu, tuhagaruke dufite authority ndetse dufite na support y'abantu bashobora kudufasha. Ni nk'ibyo ngibyo nateguye. I know iki kiganiro kiri very controversial, ariko it's a way yo kugira ngo duchallenging mind zacu, tubanze twibaze ese ubuhanuzi bwatanzwe kera uvuga ngo tuhawe igihugu ni iki bashaka gusobanura? Cyari igihugu cy'agace, cyari igihugu cy'igihugu, igihugu ubwacyo cyari iki, niki bashaka kuvuga? Ikigira kabiri, nimba ari byo ni iki twakora? Nabaha suggestions yuko tugomba kubilinga ibice bitatu, muri political, muri social no muri economic. Ibyo ngibyo nitubikora tuzasubira iwacu kandi hazamera neza, tuzarema hacu kandi bizagenda neza. Kandi ugomba gutangirira aho uri. Nimba uri muri Amerika, community iri muri Amerika itangirira aho ngaho, habeho economy, habeho political, habeho social, yubakwe kugira ngo izafatwe ibe copy and pasted home. Abari muri Europe the same, abari muri Africa mu bindi bihugu nabo the same. Ibyo ngibyo nitubikora bizaduhereza results z'ibyo twifuza. Ndabashimiye ku mwanya wanyu, ndetse ku bafite ibitekerezo bindi bitandukanye n'ibyo natanze, mwakandika muri comment, mukanyandikira kuri email, iri muri description somewhere kuri YouTube, tugakomeza tukaganira. Ni nk'ingiyi video ya nyuma ngiye gukora kuri izi topic zigana ku bintu bya biri political in a way, ariko personally sindi politician, nta gahunda mfite yo kuba politician, nuko nkunda igihugu kandi numva ibitekerezo byanje ngomba kubisharinga nk'umusanzu wo kugira ngo twubake igihugu, wo kugira ngo twubake iwacu, wo kugira ngo twubake naho turi. Imana ibahe umugisha kandi mukomeze kugirirwa neza.